Ayese reka rero nongere mbasuze mbifurize kumererwa neza cyane kuri iki cyumweru cyo ku itariki ya 15 Gashyantare 2026. Inkuru nziza rero itashye iwabo wa Sarambwe. Inkuru nziza itashye iwabo wa Sarambwe. Ese iyo nkuru nziza ni iyihe? None aha rero mbazaniye breaking news. Shuti bakunzi bamenya News TV, nizere ko muri amahoro. Hanyuma rero mbaza ngo bigenze bite rero. Mbazaniye amakuru y'ibyo nyakubahwa Afande General Sultani Makenga n'umugaba mukuru w'igisirikare cy'intare za Sarambwe ubu tuvugana amaze kwandikisha andi mateka aranditswe Kinshasa yose isihungabana. Ubu tuvugana ndetse iyi nkuru imaze kugera no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndaje mbabwira ibyo Trump ahise yivugaho. Ese bigenze bite? Sobanukirwa ndaje mbikubwire mu kanya gatoya, untize akanya gatoya. Hanyuma kandi si ibyo gusa, mu mujyi wa Uvira ingabo z'u Burundi zacitse ururondogoro, ingabo z'u Burundi zabuze aho zitwirwa. Ese byabagendekeye gute? Niki cyababayeho? Prende Ruzizi yose nagahinda gasa n'imiborogo. Ese baba bongeye gukubitwa ku buryo bukaze? Ndaje nkubwira ibyabaye mu Minembwe byose ndabizanye neza cyane hano kuri Menya News TV. Nakubwiye kuzajya umenya byinshi cyane bigiye bitandukanye, mbese izina niryo gahunda muri rusange. Hanga rero uzajya ugenda wumva byinshi bigiye bitandukanye anini bijyanye n'amakuru. Ariko kandi u Rwanda nyuma yuko uyu mugabo perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye amaze guhabwa umwanya cyangwa se amaze guhabwa intebe yari yicayeho Joao Lorenzo Angola, wari umuhuza kubijyanye n'imintambara iri kubera no mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hagati ya AFC M23 ndetse na hagati ya Kinshasa n'u Rwanda, niwe yabikurikiranaga. Hanyuma rero mbazaniye andi makuru mashyashya ari kumuvugwaho. Byagenze bite rero? Uyu mugabo perezida Evariste Ndayishimiye amaze kwahabwa uno mwanya Joao Lorenzo yarariho wo kuyobora Afrika yunze ubumwe. Ndaje mbigusobanure neza cyane akantu ku kandi nkubwira ibitendo byahabereye. Nanone kandi mu gihugu cy'u Burundi nyuma yuko perezida rari guhabwa uwo mwanya hari ikintu kidasanzwe cyabayeyo. Ese icyo kintu ni igiki? Mu buryo bukomeye cyane kandi nanone ingabo za M23 zagaragaye mu mujyi wa Uvira. Ese Uvira yaba yafashwe? Ibi nabyo uraje ubyumve neza cyane ubimenye. Nanone kandi Makobora hafi na Baraka hari ikintu kidasanzwe naho cyahabereye. Ese ni igiki? Ariko kandi ndaza kubabwira nanone ku yandi makuru ari kuvugwa ku Babirigi. Ese Ababirigi ko bari gutaka babaye iki? Ibi nabyo ukeneye kubimenya, uraje ubisobanukirwe neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. Hanyuma rero shuti mukunzi wacu wowe tubana umunsi ku munsi, ndagusaba niba uzi ko ari ubwa mbere udukurikiye nyaboneka wihangane ukore kuri like, nurangiza ukande kuri subscribe kugira ngo utazajya ucikwa amakuru n'ibiganiro nzajya ngenda nkugezaho bitosoye cyangwa se bimeze neza cyane hano kuri Menya News TV. Umunsi ku munsi uzajya ugenda ubyumva uko byakabaye. Hanyuma rero nyemerera aya makuru tuyarambure, ariko mbere yuko tuyarambura reka ngira abantu nifuriza icyumweru cyiza. Hanyuma rero kanifurize icyumweru cyiza abantu mwese mutwumva muherera hano mu gihugu cy'u Rwanda, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali. Namwe rwose mbateye jambo sana. Ariko kandi abantu muri mu bihugu by'ibituranyi, ndavuga Uganda, Kenya, Tanzania, mu Burundi, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye bidukikije, mwese mbifurije kumererwa neza cyane. Ariko kandi namwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, namwe mbifurije kugubwa neza cyane. Imana ikomeze ibahezagire, harimo n'abagenda badufasha umunsi ku munsi mudutera inkunga. Ariko kandi nawe wifuza kuba wadutera inkunga haba mu buryo bwa mikoro haba mu buryo bw'ibitekerezo, nawe rwose ntuhejwe. Nimero ni 0796868462. Iyo nimero ikoreshwa kuri WhatsApp gusa, inakira wenda amafaranga, naho ubundi kumpamagara bisanzwe call ntago ushobora kumbona bitewe nuko iyo nimero itemerewe guhamagarwa. Hanyuma rero munyemerere amakuru yacu tuhite tunayatangira tayari, nta byo gutinzamo ubwo namaze kubasuhuza ibintu ni okay. Hanyuma munyemerere duhere kuri General Sultani Makenga turebere hamwe ikintu cya danje amaze gukora. Ese icyo kintu ni igiki? Bigenze bite? Ese ni ibiki bintu akoze kugira ngo tugaruka ngaha igitaraganya tuza kubabwira ko Sultani Makenga yongeye gukora kandi gashyashya. Ubu tuvugana Afande Makenga n'umugabo w'intarumikwa, n'umugabo utavugirwamo, n'umugabo utinyitse. Ubu tuvugana yari amaze gutegeka abasirikare baraho bita Vicumbi, baraho bita Mukonko ndetse naho bita Rwica Nkukungo bakuremo ingabo zabo, bavemo bahunge bagende.
ariko burya yari strategy militaire, yari strategy ikomeye cyane bakoresheje, bwari uburyo bwiza bwo kwereka coalition yuko bavuye mu bice, noneho intare za Sarambwe cyane ko ara ntawe ziharwanira nawe bahise bongera bagarukamo, burya nta nubwo bari bavuyemo, ahubwo yabaye nk'ubivuze gusa abasirikare b'abarundi nabo sugushya bashya birukanka barangije bataprendre Ruzizi yose ndetse na Poezero. Ubu tuvugana none Sultani Makenga bitewe na tekinike yakoresheje shyashya, none yamaze kongera kwisubiza utuduce ngiye kubabwira, harimo Kiriba, harimo Runingo, harimo Poezero, harimo Kawezi, harimo n'utundi duce tugiye dutanduka. Kawezi pana Kawezi harimo ahubwo Kingwengwe, kuko Kawezi iracyarimo FRDC. None riko ibintu bihabereye kugira ngo batwisubize ni ishyano, urugamba rukomeye cyane rurabaye, abasirikare benshi b'abarundi barongeye barapfuye nanone kuri iyi shuro, kuri iki cyumweru bagize icyumweru kibi cyane. Dore ukuntu byagenze n'ukuntu operation yapanzwe n'uburyo yateguwemo. Ibyo hambere nabanje kubisobanura uburyo ki yababwiye ngo bave mu ibyo bice, hanyuma n'abasirikare b'abarundi ndetse n'aba FRDC nabo baravuga ati kwera ko Monisi kigiye kuza, reka tubanze twubahiriza ayo masezerano twabahaye, hanyuma tuvemo, nitumara kuvamo tureta twongera tugarukemo, ariko tubatungure tubakorera ikintu kidasanzwe. Ese icyo kintu kidasanzwe bashatse kuvuga ngo bari bukorere mu V3 ni igiki? Ndagira ngo mbabwire ko rero burya umuhanga uz'ubwenge mu bijyanye n'imirwanire cyangwa n'intambara arakubanzaho kugira ngo umubanze, kuko arabanza akakwica mu mutwe ukumva ko ntacyo ushoboye, ubundi akabona akagukomagura nk'uruhinja. Dore rero ukuntu bigenze, Makenga afasha abasirikare be yizera, abasirikare bo mu mutwe wa special force cyangwa se baba komando mujya mwumva dukunda kuvuga ngo abanyadushoka. Aba banyadushoka rero nibo birangiye binjiye, ariko ibintu bakorera abasirikare b'abarundi nyaboneka nagahuma munwa, kuko ni ibintu bikaze cyane. Ubu tuvuga n'abasirikare basanga hafi 63 nibo bamaze kumenyekana ko babaye maiti cyangwa se babaye ibizigi ahangaha muri prendre Ruzizi yose, kuva icyo bice byose nababwiye kugeza ahangaha hafi Kingwengwe. Amakuru aturuka mu masoko yacu ari hariya mu bice, muri ibyo bice n'undi maze kubabwira, cyane cyane aturuka muri societe civile, atubwira ko abasirikare b'abarundi bakubiswe kuva ku isaha 10 z'ijoro kugeza ku isaha ya 3 z'igitondo, kugeza magingo aya ngaya rero hakaba ari bwo hatangiye gukorwa ibarura, ndetse aba basirikare ba M23 akaba ari bo bari kugenzura tuno duce twombi. Bivuze ngo intare za Sarambwe zakoze akazi gakomeye cyane kandi mwibanga rikomeye, ku buryo ki na aduyi wabo atigeze amenya ibyari byo n'uburyo ki byagenzemo, ahubwo yaje kwisanga ari gukubitwa nk'izakabwana. Narababwiye ngo ntago ibintu bizoroha, ntago ibintu byo muri Kongo bizoroha, wapi kirazira rwose. Ukuntu mbibona ngewe bizaguma ari zagari n'induri hasi n'induri hasi n'induri hejuru, gutyo paka kugeza igihe Kinshasa izamarika amaboko ikavuga ati twe turemeye ibiganiro, reka FCMV turi dukeye idutegeka ikishaka, nyuma tucyubahirize intambara ihagarare. Ikibabaje nuko abaturage babigenderamo, naho ubundi abasirikare ku basirikare byo nta bidanje nta birenze, ahubwo ikibabaje nuko n'abasirikare b'abarundi babigenderamo nyamara nta nyungu babifitemo habe ni na nkeya, ahubwo bagakwiye kurwana abasirikare ba Kinshasa n'abasirikare ba M23, ariko nanone ukabona nabyo ni ibindi bintu bidakwiye ko bibaho, kuko n'ubundi bikomerekeramo benshi bigafiramo benshi, kandi mu by'ukuri burya umuntu aba afite uburenganzira bwo kubaho kugeza igihe abishakira, kugeza igihe Imana izavugira ati muntu wacu rwose nicyo gihe ukitahukira. Yego nuko bimeze. Hanyuma rero amakuru ari kungeraho aturutse n'ubundi hano muri bino bice aremeza neza ko intare za Sarambwe zamaze gufata utwo duce twose, ariko igisirikare cy'u Burundi hari ikindi kintu kitasanzwe nacyo kimaze gutegura, gisa naho ari urugamba n'ubundi bagiye gushoza kuri izi ntare za Sarambwe, aho bamaze gutegura abasirikare ngo badasanzwe bari mu kigo kirano mu byo Uvira b'abakomando bari bivangavanze n'abakomando ba FDLR ndetse na Wazalendo, aho bari bamaze kuvuga ngo baze kwataka M23 ku buryo bukaze cyangwa se ku buryo bukomeye. None ubu tuvugana intare za Sarambwe ndakubwiza ukuri ko nta miyaga ziteganya kubashyiriramo abe na mikeya, kandi ko babiteguye neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. Ese koko biraza kuba bigenda bite? Intare za Sarambwe zikoze ibiki? Ewe gamana nyagasani, ntago byoroshye ibintu bijyanye n'uru rugamba ndi kubona ngiye wari hatari.
ni hatari kabisa. Nimba bwira ngo ni hatari muze kunyumva neza cyane, kuko abasirikare b'abarundi b'abakomando ndetse n'abasirikare ba FDLR bano baba mu mutwe witwa ngo ni Karabu, ndetse n'aba special force ba FARDC abantu twita ngo ni komando hibu, ndetse n'abakomando b'ama mercenaires b'abanyakolombia. Bo abanyakolombia bo baranashaje, wenda abandi bo n'abasore baracyari batoya, ariko nanone n'abasore batatojwe neza cyane ku rwego rw'uko bihagije ko bajya gukubita abakomando b'intare. Abangaba rero nibo bamaze gutegura, bamateguriye n'amamodoka n'intwaro zihambaye cyane ngo bajye kugaba ibitero bikaze cyane kuri mama 23. Ariko ndakubwiza ukuri ko ibi bintu bishobora kutaza kubagwa amahoro habe na gatoya, ahubwo bishobora kuza kuba biri bugire gute, biri buze kuba bibacanga. Sasa rero ndacyari kubikurikirana, ntago kugeza ubu barazamuka ngo bave mu mujyi wa Uvira baze kwataka. Ariko abo basirikare bumva ngo baje kwataka, hari ikipe y'abantu badasanzwe barenze ngo 6 binjiye muri kino kigo, bicamo 20 bashimuta, bishemo ubwo ni mu minsi 3 itambutse, bishemo abasirikare 22 batwaramo abasirikare 16 babashimuse. None mu nyuvira abantu baje guhangana n'intare za Sarambwe, niba abantu bashobora kubinjira muri defense bakanabi bakugeza ubwo banabafata amateko bakabashimuta, urumva abasirikare ari nyabakimwo kabyaramo bishwe n'ibimogi n'ibitabi n'ibintu by'ibiyoga. Abandi bikundira indaya, birarira mu ndaya, nta kabaraga bagifite. Gusa sinzi wenda ngo biragenda bite, reka wenda tukomeze tubihanga amaso tujye tukurikirana akantu ku kandi, hanyuma turaza kuba dusobanukirwa neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. Nanone kandi twagiye mu yandi makuru ari kuvugwa, nababwiye ko kandi ahitwa Makobora ishyano ryaguye, ibintu byabaye bibi cyane. Ese nirihe shyano ryagwiriye, ryaguye, ese ryaguye hehe? Amakuru ari kutugera aravuga ko abasirikare badasanzwe b'intare za Sarambwe baturuka mu bice bya Zamfizi bimanukira baza guhangana n'aba basirikare b'abarundi bageza yitwa Makobora bagakorera y'amabara. Ese ayo mabara bakoze mwebwe murumva ari ayahe badi? Dore ayo mabara rero nayazanye, reka nyakubwire neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. Ayo mabara rero ari gushinzwe intare za Sarambwe ziri gukora nuko bafata abasirikare b'abarundi bakabafatirana ngo basinze, barangiza bakabinjirana bakabica, abandi bakicirwa ku bakobwa. Ariko noneho kwishuro ntago ariko byagenze, ahubwo imufaturo yarayi ibinda defense yabo ibiraramo, yinjiramo yambaye uniform imeze nk'iyabo. Narabwenge muvetura buryi gukubita igusaka, iyo bibaye ngombwa na kwambura ifite aka uniform kakiri keza kakiri gashyashya, burya nako baragatwara kuko burya strategy zose mu rugamba zirakoreshwa. Anga rero hinjiyemo abasirikare bambaye neza impuzangano y'imyenda ya gisirikare y'abarundi, nibo rero bakoze izo operation zikanganye zikoze ziteye ubwoba. Akaba ari bwo bagize gute bakanze kino gisirikare cy'u Burundi ku buryo bukaze cyane, ndetse bakaba banabashije kugira gute kugitsinda. Ese rero byagenze bite? Ntago ari ibintu byoroshye bina gatoya, nyaboneka kubijyanye n'urugamba bikomeje kugenda bigira gute, bikomeje kugenda bigorana, aho rero kugeza amaginga yangaya nakubwira ko ibintu bitoroshye bina gatoya. So nuko bihagaze ni nako bimeze, shuti bakunzi bacu, shuti zakadasoka za Menya News TV, nuko byagenze, bikomeje kugenda bigorana, ariko turacyakurikirana umunsi ku munsi uko urugamba rukomeje kugenda rwitwara. Hanyuma rero mube hafi, muraza kugenda musobanukirwa nandi makuru menshi cyane nzajya ngenda nyabagezaho gatanu kuri agenzi kako. Hanyuma rero reka tugaruke muri Warikare, katugaruke muri Warikare tutetwerekeza Kinshasa ku byabaye kuri Kisekedi, twite dusoreza kuri Neva wamaze guhabwa ubudahangarwa yamaze guhabwa ubuyobozi bwo kuba umuyobozi mukuru wa Afrika yunze ubumwe cyangwa se African Union, yari ifite ibyicaro hariya muri Ethiopia. Anga rero ndaje mbabwire mbibasobanurire nabyo uko byagenze. Hanyuma rero ababirigi muri Warikare bafashe Warikare basa n'abayigira igihugu cyabo kigenga, ariko noneho kuri inshuro ndakubwiza ukuri ko aba basirikare b'ababirigi kera kabaye akabo kaba kamaze kugira gute gushoboka. Ese kaba kamaze gushoboka gute rero? Ni nyuma yuko rero intare za Sarambwe zigize gutya zikabatungura ku buryo bukaze, none ubu tuvugana zimaze kubatamo ikintu cy'ikibombe kidasanzwe, ndetse kiranaturitse giturikana hafi n'ibirindiro by'abasirikare bari barimo ndetse n'abasirikare b'ababirigi. Ese boherejeyo kamikazi cyangwa MV3 nkuko natangiye mbibabwira yafasha abasirikare badasanzwe, iba intwaro nazo zidasanzwe ibohereza kujya gufata Warikare babishaka batabisha.
bashaka ko bagomba kugira gute kujya gufata iriya Walikale. None babaye bakinjira bahita baturitsa amarembo, ibyo bita ngo ni inkuta Ababiligi bashyizeho, ibyo bita ngo n'abazarendo ngo bakomeye bashoboye bashyizeho, ayo bana barabashwanyaguje, induru ziravuga, babatayemo ikintu cyitwa ikibombe gikaze cyane. None ubu tuvugana bari kurira nk'ay'uruhinja. Ntabwo byoroshye rero shuti bakunzi bacu, mwebwe rero mubana natwe umunsi ku munsi, ngayo nguko nuko byagenze. Hanyuma Kinshasa, Felix Antoine Tshisekedi aba Ababiligi bamubujije kongera gukorana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aravuga ati niba ugiye gukorana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo twe turagutereka hasi tukurekure wirwaneho, kandi turabizi ko nta minsi ibiri wamara utadufite. Tshisekedi rero nk'umuntu uzi agaciro k'Ababiligi, nk'umuntu wanavukiye ufite ubwene gihugu bwaho, urumva sinzi ikintu ari buze gukora. Reka dutegereze tuze kureba ese koko Leta Zunze Ubumwe za Amerika arazikura kwibere, wenda abe yarekeraho Ababiligi, cyangwa se Ababiligi baraza konkora Tshisekedi nibarangiza bamumene, dore ko Ababiligi bakorana na FDLR ku buryo bwa hafi, kandi aba FDLR bakaba bari bamwe bari no mu nzego z'umutekano za Felix Antoine Tshisekedi. Ababiligi rero bamurekuye, singiye kubeshya nanjye ewana uyu mugabo yahita ahuruduka nk'uruboga rwo mu kibateye mu zuba, akahitagwa kabisa. Bahita banamwivugana nta byo gutinzamo abangaba, bakahita batereka undi mu perezida. Ariko kandi reka tugaruke kuri Neva wamaze kubahabwa kuba yayobora umuryango wa Afrika yunze ubumwe, Africa Union, cyangwa se yego akaba rero yamaze kuhabwa buno buyobozi. Ni umwanya wari umazeho igihe uwitwa Joao Lorenzo wo muri Angola. Hakundaga kubera inama hariya i Rwanda nyine, aho AFC M23 hakundaga guhurira na Kinshasa. None ubu tuvugana bazajya bahurira i Bujumbura. Karabaye hafi kabisa ku mushuti magara ya Tshisekedi. Ese Neva araza kuba umuhuza? Leta y'u Rwanda yatangaje ko itazigera iganira n'abantu bashyigikiye imirwano ibera mu burasirazuba bwa Kongo. Bivuze ngo babaye bateye utwatsi ko rwose Tshisekedi Neva atazabatumira ngo bitabire. Ntabwo byoroshye. Munyemerere tuze gusubira mu yandi makuru, mwibuka gukanda kuri subscribe nyaboneka. Ni iby'agaciro kujya mubana natwe, tubana namwe mwarakanze kuri subscribe. Nitwa Pacifique, ndabakunda cyane. Uyu munsi musenge munasengere, musenga munisengera, musengera abakongomani bari gupfira hariya mu burasirazuba bw'iki gihugu, cyane cyane Kivu y'Amajyepfo abiganjemo Abanyamurenge, musengera abarundi bari guhura n'ikibazo cy'inzara, musengera na Perezida Evariste Ndayishimiye ngo Imana imukore ku mutima imuhindure, maze ave ku mitekerereze yo ku giti cye atekereze ku bene gihugu, kuko ni by'agaciro gusenga buriya, mugarasengera ibihugu byanyu, mugarasengera n'abaperezida bacu. Nk'ubu twebwe perezida wacu Paul Kagame turamusengera, tuba tuvuga ati rwose Imana imuhe kuramba, akomeze atuyobore neza nk'uko atuyoboye, adushakira umutekano mu buryo bushoboka ubwo ari bwo bwose. Reka rero mbashimire, Imana ikomeze kubaha umugisha, ndabakunda cyane. Bye bye.